Ikindi Data mwiza mbashimira ni uko bataje imbokoboko cyangwa bazi inkokora zireba inyuma, ahubwo zaje inkokora zireba imbere. Bagutuye amaturo, bagutuye amata, bagutuye n'abana. Ni ukuri kose ni imfura, kandi imfura nziza, imfura z'ingendutse. Data mwiza rero, unkundiye wakigira ejuru maze ukamfasha kwakira umusaza munganya ibigwi, ukamfasha kwakira umusaza munganya imyaka, maze agatuza agatengamara, ishinjo ndetse n'ishema bikamushinjagira muri iki gitaramo. Data mwiza, ndabizi neza uze guca iteka tubazimanire, baze gushira icyaka ndetse n'ikira muri iki cyanya cy'urugo rwawe. Data mwiza, kagira inzego ndetse n'abakamyi, kagira izigukamirwa n'iziguterekerwa. Horana Imana, data mwiza. Ndasaba umukirigitananga kutworoherezaho gatoya, hanyuma tugasuzuma koko, tukareba bya nyabyo, tugakuramo witwa Aphrodis. Ndabona n'abasirimu basa neza kandi babitojwe neza. Ndabona basanga iyi sano isumba y'amaraso, bagasanga iyi sano isumba y'umusozi, ariko basezeranye ngo baratangira guseka saa 9. Nimubona badasetse ntimubyibazeho, niko babitekereje. Ubwo saa 9 zitari zagera ngo ntabwo bari buseke, ntawamenye. Maze rero ndabona ari abasore beza. Ati twese twitwa Abaforodisi, ati rwose ni Forodisi, ni Forodisi. Ndagira ngo dukore ubufindo, hanyuma tuze gufinduramo uwa nyawe, ari we Forodisi wa nyawe. Dufite ikibazo kimwe kitogerwaho ikindi. Urafata indangururamajwi utubwire umukobwa ukunda. Nuvuga, uravuga umukobwa wavugiwe muri iki gitaramo, turaza guhuza ibiganza, ubwo umukwe araba ari uwo nguwo. Ariko mbibutsa ko kwifata biremewe hatangaha, niba ufite abasheri nk'igihumbi utaza kwiteranya. Tuze kubigenza vuba na vuba kugira ngo tuze gucunguza ubutumwa. Dufite impano nziza Adelphine yageneye uwakunda. Amukundire yigira imbere maze ayimushyikirize, maze amubwire uti: "Mugabo wanjye wagaramiye umugayo, ugakunda ukankunda, ntunyatire mu mutima wanjye, ahubwo ukampa ikibanza ngo nture, maze ukanyubakira inyumba y'urutare, nanjye sinteze kuyishyiramo amazi, ahubwo tuzahora dupfundikanye nk'ipfundo." Amashyi yanyereye mwamfuramwe, ntimunsinze gusabiriza amashyi mwamfuramwe. Tuze kubigenza nk'uko, maze ufite impano nziza Aphrodis yageneye urubavu nawe atambuke maze ayimushyikirize mu gitaramo. Neza mwiture. Muragahorana amafamu, amafufu, amafamu n'ibifurumba by'amafaranga, mwishyuke mu Rwanda umu, ibyishimo birahenda ariko MC Ruganzu we ntabwo ahenda, muduhamagare dutarame agati gaturika kandi kamere.